mwarababyara mwese twarababyara twese uwo yarashe ku ruhande we yahise apfa yahise apfa ako kanya hanyuma wowe umera gutyo nyine bakurashe amasasa ngawe isasu rimwe yanda byagufashaga nahe reka mbereke ho ryamfashe reka mbereke rwose nta soni mfite zo kwerekana iby'Imana yakoze mirimo Imana yakoze rwose iratangaje mukuri iratangaje ariko Imana ishimwe Imana ishimwe yabazanye ubwo ndumva ibyanjye bigiye kujya ku murongo Imana ishimwe umva Imana ishimwe ubwo noneho rero urabona hano mu sankubireba inyuma ho gatoya hanyuma inkovu se yerika iyi nkovu rero urabona ko ndeba hano aha ni igipfumure ryazamutse murabona ko akaboko kari kameze gutya ryakubise gutya mu yandi magambo ryinjiriye ahangaha risokera aha muno hano ryasohotse hano none bitewe nuko akaboko kari kameze gutya ryasohotsemo nyine bica mu imitsi yose risohokura hanyuma mu mubiri ryangije iki sankwambara ishati noneho tubwire ikintu ryangije neza usibye kuba waravanye mu mwaka kutavuga ubundi ni cyo kintu mu mubiri kindi byangije Zaburi nshya nkuko twakomeje kubibabwira rero uyu ni umwe mu bantu bafite ubuhamya bukomeye cyane buvuga ku mirimo y'Imana tukiri hano mu isi tujya tugira igihe cy'amashimwe no gushima Imana ku bw'imirimo Imana yakoze cyangwa se n'ibitangaza Imana yakoze ku buzima bwacu uyu mubyeyi rero ni umwe mu bantu bifuje kuvuga igitangaza gikomeye Imana yamukoreye bituma wowe udukurikiye uri bushaho kugira ibyiringiro no kongera kwizera ko Imana yacu ikora papa wanjye uraho turaho turakomeye turashima Imana Yesu ashimwe ahimbazwe amen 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 utambaye marinette washyize marinette yambare nuko cyangwa nago ku mugoro nago nijoro ryambara nta kibazo nabwo nayambara ubwo rero ndiho nshima Imana yangiriye neza ikandinda ariko nsubira inyuma ho gato ntituratangira warije kwivuga amazina ubwo amazina yanjye nitwa Ngirishuti Fabian ndi umugabo ndubatse mfite umudamu umwe mfite abana 11 nanjye n'umudamu tukaba 13 hakiyongeraho abuzukuru batatu ubwo tukaba abantu 16 urakuze ndakuze rwose nuko none se mufite ubu mfite imyaka 52 rwose Imana yakugiriye neza arakwaguye Imana yangiriye neza yampaye umuryango mu buzima ubu ndayishima cyane kuko yagize neza Imana ishimwe ubu se ubusanzwe ukora iki nawe uri umurobyi bo ubusanzwe iby'uburobyi byarananiye ariko ngerageza mu gushakishiriza mu buryo bw'ubuhinzi uri umuhinzi mworozi ubwo ndi umuhinzi mworozi ariko uciriritse mu nzu y'Imana ugakora iki mu nzu y'Imana ndi umudiyakoni ndi n'umuririmbyi nuko urumva ko ibintu byose rero ahantu hose Imana yagiye guha icyo gukora yampaye imirimo rwose n'ibindi byose mu nzu y'Imana ntabwo hari iki nta kintu abona gipfapfana mu nzu y'Imana byose nimeje kubikora ndabikora rwose ikaba diakoni bambera ngo nabagaragu babandi reka dusenge Imana rero hanyuma tuganire ariko ibintu nifuza ko tuganira ni imirimo ikomeye Imana yakoze ku buzima bwawe nubwo yaba iminota mike ariko abantu bumva imbaraga z'Imana reka dusenge Imana turagushimiye cyane tugushimiye cyane kuko uduhaye uyu mwanya kugira ngo tuvuge imirimo n'ibitangaza byawe turi ku mazi turi kukirwa aha hantu abantu b'Imana bagiye babona imirimo yawe none uyu munsi wa none nyemerera udukundire ushoboze uyu mubyeyi kuvuga ibyo wamukoreye icyuro kibi cy'Imana none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen hanyuma ukomeje uvuga uti Imana yangiriye neza ariko kandi abantu bina kuri aka gasozi cyase kuri iki kirwa bakunda kwitira izina nitwa Ngirishuti Fabian murindi zina nitwa Papa Mutoni. Papa Mutoni uko bakunda kukwita. Eh. Papa Mutoni ku itariki ngo 7 niba atari 8. 8 z'ukwa 8 2023. Ngo ni itariki utazibagirwa. Ntari zibagirwa na rimwe. Byagenze bite? Mu mateka yanjye. Byagenze bite? Ukuntu byagenze rero ubwo twari dufite ubukwe turi bujyemo mu gitondo ubwo naje kuryama nijoro mbona turi ahantu hari ikibanza. Ari wikurota wari mwiyerekwa mbega nari mwiyerekwa yego ngiye kubona mbona duteranye n'abantu benshi aho hantu nagiye kubona mbona sinzi ikintu kibaye cyo sinasobanukiwe icyo aricyo ngiye kubona mbona ba bantu bose barirutse baragiye ndababona nsigara ni ngewe uri muri cya kibuga ngenye ubwo bwarakeye
ubwo inzozi nyine ndavuga ati bura nibizozi bisanzwe nuko bimeze ubwo wicaye mu gitondo nihina munsi y'urugo ndagenda mpakura ubuki maze guhakura ubuki mushyira mu ibase ndazamuka ngeze mu rugo ndavuga nti kuko ngiye mu bukwe ubuki mburiye byatuma nywa amazi simbona uko ndya ibyo kurya byo mu bukwe amafiriti n'inyama ariko se papa muto uvuze buryo mpita nibuka ko utatubwiye ubwo bukwe bwari ubwande ubwo bukwe bwarimo amafiriti burimo umuceri bwari ubukwe bwande ubwo bukwe bwari bw'umuturanyi wanjye wari washyingiye umukobwa yari umuyisilamu nawe turaza kuhagera natwe turi abapanikote kandi ubwo bukwe bw'umusilamu ubwo wari umuceri utasanzwe ubwo ni wa muceri bita ariyo bawita mu cyo wa muceri sinzi ukuntu bajya bawita ipirawu ubwo rero dufata urugendo rwo kujya mu bukwe turagenda tujya mu bukwe tujya gushyingira tujya ku rusengero umugeni tumugeza kwa mugabo we ariko uzuga hari ku rusengero hari ku musigiti oya twebwe uwo mukobwa yari umwa ADEPR umukobwa yari umwa ADEPR agiye gushyingirwa ubu ndashyingirwa muri ADEPR ariko yari abayisilamu noneho ubwo ubwo tuvuye mu bukwe tujyana umukobwa iwe ku mugabo wenyine ubwo cyakora ikintu cyantangaje burya umwana w'umuntu yibwira nk'umwana w'umuntu za nyama niringiraga ntazo nabonye y'amafiriti niringiraga ntayo nabonye ubwo turataha tugeze tugera mu mayira abiri ijya aho ngaho nitaha ijya mu rugo ariko se ko twaje hano aho hantu umwe mwatashye ubukwe ni nta kuri kino kirwa cyangwa ni hari hako yari ku kirwa cya Bugarama noneho tuhageze umutima umwe urambwa ngo taha undi mutima ati genda ujye aho ubukwe bwabereye cyakora umutima ujya aho ubukwe bwabereye naje kuwumvira ubwo ndagenda turagenda n'ubundi ubwo bazana imitobe abanywa imitobe baranywa abanywa imisuru baranywa ubwo mbega bari kudusezerera hagati aho ariko warukishijwe nari nkijijwe nari umukozi n'umudiyakoni ndi n'umuririmbyi noneho ubwo ngubwo birangiye ubwo nyine baradusezerera ariko dusigarana mu gitaramo dusigara mu gitaramo tuvuga tuti ninjyo nakizanye ndavuga nti ariko kuki ndabyibuka byose kuki mwanze ku mwuka w'imana cyangwa se ijambo ry'imana rivugirwa ahangaha kuko bavuze bati nta baririmbyi bo muri ADEPR baririmbira ahangaha nta n'ijambo ry'imana riravugirwa ahangaha kwari mu rugo rw'umusilamu niwe ndavuga nti ngewe nababaye nta mwuka w'imana wagaragaye ahantu nta mwuka w'imana akoreye ahantu atese kubera iki ati kubera ibingibi mwanze ko abaririmbyi baririmbira ahangaha mwanze ko ijambo ry'imana rivugirwa ahangaha bambwiye bati twebwe amarumba yacu natwe araririmba yaririmbye ibitangazo bya koresi ubwo turi mu ibyo ngibyo hari umuntu w'umudefanse noneho yari afite ikintu apfa n'undi muntu ubwo yari ari aho twicaye umudefanse ni umuntu umeze ute ni ba bandi ba mbere bacungaga umutekano imyenda itukura abakora defense noneho ubwo ngubwo nibwo twari twicaye turebana tujya muri cya kiganiro na wa muntu we bafitanye ikibazo ari aho ngaho twari twicaye turi mu ibyo ngibyo nyine ubwo mwari mu musoma wowe mu musoma gato ubundi mu basoma yewe nabo basoma gasururu bari bashoboye ni uko ubwo ngubwo birangiye umudefense yaje guhaguruka umukoro defense aragenda dusigaye muri cya kiganiro ubwo hamaze akanya gatoya ngiye kubona mbona araje ahagaze mu bikingi by'amarembo nuko yashanyuye ikote ari amakote ya gisirikari ubwo yari yambariye imbunda imbere ahita yaruma imbunda ndeba yarashe urwa mbere ndeba arasa urwa kabiri ndeba urwa gatatu abo twe twicanye bose abari beranze baryamye hasi ku butaka amaze kuryama hasi ku butaka ubwo bagendesheje inda ngisi nari mbizi nyine ahagurutse nyine nk'umuturage utazi n'iby'imbunda utazi n'iby'amasasu ubwo mpaguruka njye mpunga nerekera nk'ariya ubwo noneho ngeze mu rugo mu karyango nsohoka ngenda ubwo nagiye kumva numva ikintu kiraje gikubise mu mugongo nk'uko wafata udufuka nka dutatu cyangwa se tune twa sima umuntu akadukubita mu mugongo nagiye kumva numva umugongo ucitsemo kabiri noneho igihe ndi kwibaza ngo ariko se mbaye iki ndabona ariko ibi bintu ngo iby'amasasu sinongeye no kubyibuka nahise nzindara ndabona umuntu nkubise akamvunnya umugongo uyu muntu nihizuka ngenda ajya mu buyobozi ambwira ikintu twapfaga kuko ngewe niganiraga iby'imana ntabwo nigeze ntongana n'umuntu ubwo ngubwo nibwo nagiye kumva numva ikintu gikubise mu mugongo ngiye kumva numva umubiri uhindutse nk'urubura ubwo cyuko narwanyije nsohoka ubwo ngeze nk'intambwe ebyiri ngiye kumva numva mu nda
biruzurira numva mu nda harabyimbye numva ibintu byitemo numuhoko nani uko nagize gutya bona rufu rw'amaraso ruje amaraso atangira kudubiza mu mazuru no mu kanwa ubwo na hano nibana nabibereka sinzi ndaza kubereka ubwo nagiye kumva numva ishati nayo namba y'umweru hano numva ibintu biri guhuruduka bishyushye ndebye nsanga amaraso ari kumanuka iyo nkiri kwibaza ubwo izi mboni z'amaso zireba zahise zihinduka nka riratara zindutse nka riratara ubwo ngewe ubwo ubuzima bwo kuva ngo ndahunga ese bibaye ni ibiki byahise birangiriraho mbese nabaye nkupfuye uretse Imana yo mu ijuru yandengeye ubwo naragiye manuka ahantu mbese hameze ukundi kuntu ubwo twihuse naragiye ngeze pfo nkaho nakageze ku nyanja neza neza ngeze ku mazi Imana irankatisha hari akantu kagaterekera gatoya ndyamamo ubwo bari ku musozi rero babonye umuntu wuziranye amaraso baje bashakisha basanga naryamye ahandi ndi kwihirita mvuga ngo Yesu we Yesu we Yesu we ubwo bose bahamagara igisenyi haza ari amato ya jagwari ya gisirikari ubwo baraza bahita banshya muri jagwari ubwo ndagiye baranjyana nge sinenzi nge ni napfuye mbega sinenyigaragaraga noneho nibwo twagezeyo nyine ubwo mbirasi twasanze iteguye baranzamura banjyana ku bitaro ubwo amakuru rero ubwo noneho bamaze kubigeza gutyo bahise bafata abantu babiri hano ati tujyane aba bantu abasirikare nyine tujyane aba bantu turaza kubavuma amaraso yo gutera uyu muntu ubwo tugezeyo ubwo namakuru baje kumpa ubwo tugezeyo abaganga nyine baraza bamaze kungeza aho ngaho basuzumye barebye basanga rekada ibintu biri kujya biva muno no mukanwa mbese ni ibintu by'ibirenze none ubu bure na muno ti wape ubwo namakuru bampaye ati buryo umutima bawumenye umuntu yapfuye ubwo ngo banyerekeza banshyira nka hariya batuma ku mutravayeri ngo azane buranga ariyo kujyana umurambo hehe mu buruhukiro ubwo rero uwo ngo batumye niba yaragiye sinzi ukuntu niba yaraganiye n'undi muganga ubwo ngo ahita haza undi mudogiteri araza ati uwo muntu ari hehe ahubwo ati nguraho tutegereje ko buranga ariza kumujyana ikamujyana mu buruhukiro ubwo mudogiteri ngo yaraje sinzi ukuntu byagenze ngo ahita avuga ati aba muzana amaraso vavu inomero bagiye gukora ku maraso yari mu bubiko bwayo yahise ihuza n'inomero yanjye ubwo bantera ngo amashashi atatu y'amaraso bamaze kuyantera y'amaraso ubwo noneho avuga ngo nimuwe mu muresaho ngaho sinzi aho yagiye ngo agarutse ayongeye gukoraho yumva agashyuye katangiye kuza yumva n'agatima katangiye gutera gutya ubwo nibwo banjyanye bamaze kunjyana ubwo banjyana ahantu nyine naragiye mara y'icyumweru aho nzaza mu cyubwenge buje nagiye kwibona mbona ndi mu kirere banshyize mu kirere amaguru ameza atya n'amaboko ameza atya ni amaseromu biteyemo noneho ibisinga amatara y'imihondo imituku icyatsi ubwo nazazamutse ndeba gutyo mpita nzazamuka ndi gutabaza nti ndi hehe ko iby'iwacu ntibibayo ntibibayo ubwo muganga ngo uwancungaga abonye ngo nagize imbaraga nyinshi cyane araza ntera urushinge rwo kongera kunsinziriza ubwo rero nuko igihe cyarageze baza kunkura aho ngaho biba ngombwa ko banjyana mu bitaro hamwe n'abandi aho bari barwariye nyine noneho ubwo mbaho gutyo hari umuntu twari turwaranye sinzi ukuntu byari bimeze yambonyeho nuko ati uyu nguyu byagenze bite nuko kafati umukoro de fesi sinzi icyo nta nubwo twari tuziranye ati yamurashe nabi atabe yamurashe nuko aba yamukuyeho mbese ariko nkamwitegereza nkicecekera ubwo nuko nkavuga mu mutima nti nawe urukuriho ntirukoroheye imana nuko ubwo ngubwo mbaho gutyo mu bwo buzima naje kugeraho bigera ubwo kwa muganga bafunga imiti amafaranga abuze ubwo bahamagara ku karere baraza ubwo umuyobozi w'akarere ubwo aransinyira nyine baramvura ubwo bigera igihe kigera ndataha ariko mu gihe cyo gutaha ubwo haza umudogiteri avuga ati igihe cyo gutaha ntikiragera ariko ubwo noneho nsubiye inyuma gato ubwo ngubwo byageze aho amaraso yaviriye mu nda babura ukuntu bayadahamo bazanye gurupe bacomekamo udutiyo tubiri itiyo barinyuza muno mu kwaha itiyo risohora amaraso no kujya gushyushya ubwo imashini yarasomaga
ikajya gushyushya amaraso yagize agasohoka mu itiyo akameneka hari ikintu we barashyizemo hakajyamo n'undi muti wo kugira wo komora imbere mu mubiri ubwo birangiye igihe kiragera nyine cyo kuvuga ngo ntahe nibwo umudogiteri yaje hari urashaka gutata ndashaka gutaha ubwo aransuzuma maze kunsuzuma ubwo igihe nyine kiragera cyo kuseza ubwo noneho sinzi ukuntu yapimye muno mu mbavu nuko arambwira ati buretse uzataha ejo umwanya abaraje mbonazanye urushinge na bwa bwuma bwo kwa muganga bumeze butya amvomamo ubusahani butatu bw'amaraso yavundiye muno yahindutse yameze nk'uriya mupira w'uriya munyamakuru ubwo basigiye cyarageze ati noneho ujya wataha ugende nuko ubwo ndataha amaze gutaha ngeze inaha ngaha uburwayi bwarakomeje nkajya nongera nkasubira igisenyi nkivuza kugeza ubwo igisenyi byaje kunanirana banyohereza mu Ruhengeri mu Ruhengeri nivurizayo birananirana ubwo ndaza nivuriza no ku bitaro bya Kinino aha ngaha nabo birananirana banyohereza ku bitaro bya Murunda Murunda njyayo ndataha ndongera nsubirayo birananirana banyohereza ku Kibuye banasifera ku Kibuye ngeze ku Kibuye nivurizayo igihe kigeze umwuka uza kuko nagiraga igingira kayo ubwo byageze aho noneho umwuka uza kuziba burundu umwuka uzibye nuko ngo biba ngombwa ko banyohereza sehashi ubwo rero twari tugereje ni ukuvuga ngo igihe cyarageze igihe kigeze biba ngombwa ko bansezerera bamaze kunsezerera naratashye ngera n'imuhira ariko ubwo uburwayi ntibworoshye bakomeje kumerera nabi ubwo banyohereje ku bitaro bya nasubiye igisenyi ngera binaniranye banyohereza i Murunda binaniranye banyohereza mu Ruhengeri ndongera ngaruka Murunda Murunda binaniranye nibwo bantasifuye ku Kibuye ubwo ngeze ku Kibuye niho nivurije bitewe n'akahi nagiraga ko gusemeka muno ubwo byageze aho umwuka urahera nuko uheze biba ngombwa ko banyohereza sehashi ubwo sehashi bamaze kunyoherezayo ubwo byabaye ngombwa nyine ko tugaruka inaha ngaha gushaka itike ubwo tumaze gushaka itike bwakeye mu gitondo tugenda tujya i Kigali ubwo tugeze i Kigali ni murumuna wanjye twari tujyanye wari ujyanye kuko yari yarigurije ubwo tugezeyo i Kigali ubwo baranyakira bamaze kunyakira biba ngombwa ko murumuna wanjye tugeze inaha ngaha we ubwo nyine bavuye mu mubira barapfuye ubwo biba ngombwa ko urugamba ngiye kurwana ari Imana igiye kundwanirira ubwo urumva sinashobora kuvuga nageraga nk'igisenyi ngiye gutega nk'imodoka inzamura kuko ntashobora kuvuga nageraga ntega amatwi numva imodoka iri buzamuke i Kigali ubwo ngubwo akaba ariyo ngenda nagerayo ninjira mu modoka undi wa ndibaza gutanga amatike yansangaga mu modoka twishyuraga amafaranga 300,370 na mpamvu inote ya 5 kangana n'igihumbi yangana nk'igihumbi kuko ntashoboye kuburana ngo mvuge nti ese yandi gari yewe rwose nkatuza ntagiye ngera Nyabugogo rero nageraga Nyabugogo hatega amatwi numva imodoka irazamuka ijya muri gare ya Remera ubwo nageraga Remera hari abantu bacumbikaga hariya mu Giporoso bacya mu gitondo nkatega njya sehashika ubwo ngubwo nivurijeyo sehashika nivurijeyo mwaka n'igice mwaka n'amezi atandatu nuko ubwo ngubwo byageze aho bimaze kugeraho biba ngombwa sehashika ko bavuga ngo noneho biranze ubwo ni ukohereza he abafayisari ntabwo nari maze ubwo ngubwo ikindi noneho banyandikira taransiferi banyandikiye taransiferi ubwo biba ngombwa ko ngenda noneho ngeze i Remera roho fayisari sinari maze nta n'uwo nagomba kubaza ngo roho fayisari ikintu nakoraga kwari ugufata impapuro nivurizaho akaba arizo mpereza akaba arizo nerekane nawe se yashika kugira ngo muganga asuzume namuherezaga impapuro kuko sinashoboraga kuvuga akaba n'uwo mbwiye nti akaba n'uje yambwira ngo ati mugabo mbwira uburwayi bwawe naho nkamubwira gutya ubundi nkamwereka impapuro bari bwavuze ati njyewe ntabwo mvura abantu batavuga
akubwa akaba asa nka witsi batuye akagendana ajya fona nkabona geziriya nkabona byo umuntu akamutungira ikintu gutyo akabaje undi akaza agenda ni w'Imana ikoreyemo akaza nkamwereka za mapuro nkamwereka na gutya akamwe tesirwaye muntu ngo nyirakane gusoma no ku mapuro ubwo ni mwubwo buryo nivuza nta muntu umerekeza ngo azamenye amakuru yanjye Mene banyoroje rero Faisal rero navuye se ashika ngeze hari ya Iremera iba ngomba ko nibaza ukuntu nzagera aho Faisal ikanyibera ntashobora kumenya none abo unegeye ku modoka aka nakwerekana transferi bakavuga ati rero Faisal nta modoka z'abagenzi zigera Kacyiru ubundi zikomeza zigenda bambwira bati noneho tuguhamagariza imodoka nako tuguhamagariza moto Nira kujyana ni buru umumotari nura gutunganyiriza yongera Faisal ariko amafaranga yako batabiki ntikireza gutyo nyine nkikirwa gutyo ngo birangiye umumotari araza arantwara amaze kumwara arangiye yamenye ngeze angezayo angeza hepfo gatoya aranyereka gusoma bwo nayo nshoboye gusoma ngo narabebaga nyine ndamanuka ngo manutse ngeze iyo ngiyo no Bangoma ko nyine mpura n'ikibazo sinshoboye kuvuga ngo aho ngeze ngo ekada mituweli ntabwo ivuranga ariko ku Imana igira neza iza gukoresha umuntu w'umudamu agenda anyereka aho mituweli ikorera maze kunyereka aho mituweli ikorera ngo nyine baranyakira bamaze kunyakira bangoma ko bahamagara muganga uri bumvure waje umurwayi ngo nyine ndazamuka bambwa ko ari muri etaje ya gatatu Imana ishobora byose iranyobora ndagenda mbona ngize ko muganga ubwo muganga aranyakira amaze kunyakira nuko mbaza uburwayi uko bumeze mbega bibonaga nyine ku mapuro nuko arambwira ati none wa mugabo we kugiye kujya mu bitaro kandi hano nta murwaza uhaba ngo ni ukuvuga ngo tugiye kukurwaza wowe tukuvure igihe uzakirira uzagukuta kwa gikwiri inzo mbizi umutwe kuko numvaga bidashoboka arambwira ati noneho Wero giye kugyuza kabiri mu kwezi kuri 15 niko nasashika niko nivuza kuri 15 z'ukwezi no kuburanga kuri 30 no kuburanga uzabishobora ubukunda mu mutima nk'abantu kubera imana nasashika niko byagenze nabishoboye ubwo abaranyakiye nyine ngo bakajya bamarande vungongera nasubira kamarande vungongera nasubira kamarande vungongera nasubirayo nuko bige cyaje kugera nyine nawe nivurije umwaka n'amezi atandatu ngo n'imyaka itatu nivujije ruguru Kigali ubwo bigeze aho biba ngombwa ko muganga ngezeyo nsubiyeyo hari ku itariki 15/13 z'ukwezi kwa 10/2018 muri ayo turi kujya gusatira 2019 nibwo yanyegeye muri za ntebe zabo nyine araza arambwira ati umva ari umugabo dore tugiye kukohereza ahandi hantu kuko twe turananiwe none mu muryango wanyu hari umuntu ufite uruganda urimo nzunguza umuti hari umukozi wa leta mu rwego rwo hejuru urimo nzunguza umuti dogiteri araza ati none wa mugabo we urabona leta izirengera agahanga kawe ngiye gushaka umuterankunga ku itariki 28 n'ubundi z'ukwezi kwa 10 uzabura aha ngaha ubundi tugiyeho tukohereza uzagenda ushaka umuterankunga nagera aha ngaha ubwo dufite ibyo tuzasezerana ubundi leta izagutera inkunga ariko ifite ikintu girite ihereye ko ubwo natahanye umubabaro nyine umva ko basindavuga nti buriya kuko icyo gihe bampaye umuti wo mu gacupa uwo muti nacyushyaga litiro y'amazi nibyo tegeko we barampaye nanyuza nateramo agatonyi konyine umuti ukabira uwo muti rero naje kumara avuga ati mu muti baho turara niwo wari umuti wa nyuma none kuva utagukijije nta kindi cyakorwa ngo ni ukohereza ahandi hantu nuko ubwo noneho ntabwo ko ibyanjye birangije kuko abamarande vuba ku itariki 28 nageze aho nacumbikaga aho ngaho Iremera rero nuko ngira agahinda ngo aho nacumbikaga barambwira ati none rande vuba gwahe ni ndayerekana ngo eyi ngo uzi ko bagiye gukohereza hanze none mu muryango wo kwa Nkoko buriya hari ubushobozi buzagutwara mu ndege bukajya no kukuvuza hanze na muganga akakuvura wa numva ngize agahinda ndavuga ati ariko kuko mana nani urumpfuye ubwo bwakiye mu gitondo nyine ndatega ndataha ngo ntegereje
ubwo randevu nafite yari ku itariki 28 z'ukwezi kwa 10 n'ubundi ariko nzasubira i Kigali ubwo bakanyureza andi banyereza ubwo nibwo natashye nta numubabaro nyine ndaza nimuhira maze kuzimuhira ubwo nyine bamubwigunge gutyo ariko noneho ubwo imuhira ngeze muhira uburyo nari mbayeho ni ukuvuga ngo nabaga ndi mu cyumba kugira ngo shaka umuntu uri mu kindi cyumba nabaga mfite akabuye cyangwa agakoni ntahonda urugi urugi bakumva urugi ruravuze bakamenya ko ndi gushaka ikindi gushaka umuntu bakajyayo noneho rero mudamu akajya guhi akajya mu murima nakumva njyewe inzara indiye burya inzara y'umuntu wicaye ntabwo igibura njyewe nkajya kumushaka kugira ngo niba ari hepfo yanjye kugira ngo amenye ko ndi kumushaka nafataga ibuye rinini niba ari rwinka nkano gutya nkaritera nkangaha twagushika ukareba ikimuka igikubise haruguru ahita ngira gutya nkamwereka nkamwereka inda ko nshonje numva umubabaro nari ndimo ariko nubwo nari muri ibyo imana yari ifite umugambi kuri njye yari ifite ibyo yanteguriye burya hari igihe kigeri navuga ngo imana yari kugira ngo nzamenye umujyi wa kigali n'igihe ntari kuzana ubumenyi nari ndi mu ishuri ubwo mba mwubwo buzima ntegereje hatari icyo nzongera kugenda noneho inaha ngaha rero twakoraga amateraniro hakaza nk'umushyitsi uturutse muri kongo ntavuga ngo uriya mushyitsi uturutse muri kongo ubwo bakavuga ngo abarwayi bahaguruke babasengere akanjye uhaguruka mbere nkashiguka mbere abangaba turabana mu murimo nkavuga ngo uriya muntu uturutse iriya ibunaka buriya nasenga ni njyewe ubwo nyine ndahita nkira agasenga nayo akumva nkumva basi nyine aravuze ngo amena umutima ugihambiye kwa kongo kugeza ubwo byabaye abakazaho abaturutse iriya mu icyangugu abaturutse iburasirazuba numva ko abantu nk'abo ngabo ni uko nyine ari uburwayi bwanjye burakirira ubwo ibintu bigenda bityo ngeze aho numva ndanavuze nti mbere igihe basengeye ntashobora kuvuga numva asa nk'aho nizinutswe ubwo twagiraga amasengesho kuri 7 n'8 twasengaga ari kuwa gatatu no kuwa kane nuko ubwo igihe cyaje kugera rero igihe kiza kugera njya mu nzozi nyinshi nkarota inzozi imwe nza kurota inzozi ngo ndi kwigisha igiterane ngo kinini ngo ari njyewe uri kubwiriza icyo giterane nuko ubwo ngubwo ari njye uri kwigisha igiterane nkangutse numva reka da mu mutima birahandiye ndavuga ati ibingibi ntabwo ari biri guturuka ku mana ahubwo banza ari biri guturuka kwa shitani ngo mba muhuga ubuzima mba mwayo maganya nuko uburyo naragendaga nagera nk'ahantu nkakoresha kwihuta hatari ngo kuko navuga ngo n'uwamfatira aha ngaha yankoresha ibyo ashatse kuko gutabaza sindi bushobore gutabaza yego hanyuma noneho waje gukira gute ko umuntu akora ibyo gutyo abona nta kibazo ugeze ugira mbo uburyo naje gukira rero ubwo baje kuko urumva ko twasengaga kuri 7 n'8 naje haje kuba ari kuwa gatatu ari kuwa gatatu ubwo barajya gusenga ubwo ngira ageze ndavuga nti nta nubwo nzasubira gusenga kuko igihe basengeye ntakira sinzanasubirayo noneho muri icyo gitondo nari maze iminsi ndi mu nzozi mbese numva nararwaye ndavuga nti ariko ko dutuye hirya iyi ngiyi ndavuga nti reka ngende ngere mu isantire iri hariya ubwo mfata bibiliya nshyira mu kwaha gutya ubwo ndavuga nti reka ngere muri iriya santire nanura amaguru nimara kunanura amaguru ubwo noneho nimpagera ubundi ndaza kongera nisubira imuhira ubwo ndaza ngeze hariya mu isantere n'ubundi ndicara maze kwicara numva nigira inama nti nyamara buriya ngeze nk'ariya ubundi nkakata nkongera nisubira mu rugo ubwo ndahagenda ngeze hahandi ubwo igihe cy'imana yari yateguye cyari cyageze numva umutima urambwiye tongere wigere haruguru ko twarazamukaga ku rusengero ubwo mpageze nawe ndongera ndakebuka ndeba inyuma ntubundi numva mu mutima ntubundi ndi kujya hehe ku byo byandangiranye ubundi nakwisubiye mu rugo nkajya kwiryamira ubwo ngeze aho ngaho numva undi mutima ati ongera utere intambwe ugere haruguru kuko urusengero rero ari hejuru ku gasozi ubwo noneho nawe ngiye gutera intambwe ngiye kubona mbona urusengero ruri imbere yawe babane nanageze ku rusengero niho hahandi reka mpagere ariko sindi bugere mu rusengero ntabwo ndi bugere mu rusengero ubwo nahageze uwo muntu wicaye inyuma ambonye bampaye intebe anzanira hanze nicara hanze
ariko ubwo noneho ya bibiliya nayifashe gutyo noneho nageze ngo nibagire ko mfite bibiliya amaboko ndarambura nkagenda neza ntazi bibiliya irage ndibatana n'ishati neza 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 noneho ngeze iyo ruguru sinzi ukuntu nabaye nkukora muno numva bibiliya iri mu kwa nibaza ukuntu itaguye biranyubera ubwo kuko icyo gihe nk'icyo giterane cya nijoro ndota nijoro narose ndi kwigisha ijambo rihara mu gutegeka kwa kabiri bice bine abantu bavuga ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryanjye nimwinangira umutima ubwo ndaho ngaho numva ndatekereje ntariko se ngende ntageze mu rusengero ubwo ninjira mu rusengero nsanga abo gusenga ntibarahagera aba bose twarasengana turasengana ubwo nsanga ibirago sasubirago kuri sima nkendeka n'intebe mwarimu wacu witwa Pasiteri Danieli niwo wayoboraga aho haruguru arinjira yinjira mu rusengero avuga ati Fabian niwe ukoze ibi bintu ndaceceka niwe ukoze ibi bintu ndaceceka ko twakwemye ko nta kintu ugomba kujya ukora aha ngaha ko yenda hari ibi bintu ukora ari byo byaba bigutera gukomeza uburwayi ahubwo numva muri njyewe rya jambo rije muri njye ati mwereke rya jambo kandi mwereke kurigisha nahise ndambura gutya ndambura ndamwereka ahubwo nonese urikumva bimeze bite urigisha urigisha nuko abo ati noneho reka tujye gutegura aba bagise bariya ati reka tujye gutegura none turaza nitubona ari ngombwa turaza kuguha umwanya ubwo baragenda bajya gutegura nigiye kumva numva ariko noneho ndi hanze nigira inama ntari ku bundi nimbona hari umukirisitu wa mbere ugeze aha ngaha ndacaho mu gihuru nshaho nitahe ariko ntibyaje kwemera kuko umugambi w'imana wari ushaka gusohora uwo munsi ubwo nibwo nagiye kumva numva batuye amakorasi mba ndinjenja mu rusengero ngeze mu rusengero ubwo nyine turasenga tumaze gusenga ubwo habaho gusengera n'ibyifuzo habaho gusengera no gutandukana ubwo rero gusengera gutandukana ndibuka noneho iryo jambo ni ukuvuga ngo wigisha abantu icyo gihe bane nanjye wa gatanu banarahanga n'uriya mugabo yari arimo mu wigishije uwo munsi urajise mu wigishije uwo munsi na mwarimu noneho rero ubwo ngubwo nibwo igihe cyageze nari nibagiyeho gatoya nibwo bambwiye ngo babwira umuntu ngo nahaguruke ngo asenge ngo asengere umwigisha kandi ntabwo bampaye gahunda ko ndigisha ngiye kumva numva ngo Fabian ngo niwe ugiye kutwigisha uyu munsi bose bakumira rimwe bakumira rimwe maze umwuka numva umwuka ntaho uri gutambuka ariko mana abantu nda nyine nihagaraho nk'umugabo nihaguruka njya hariya umwuka wanga gutambuka nyumva ngize iserere ngo umuyobozi wacu Pasiteri Danieli nibwo yahagurutse avuga ati mwumvise bose bose tireka da nta kintu twumvise ariko ati Imana imuhe umugisha numva ndabona ariko si Imana irampa umugisha bumvishije iki ariko ndagenda ndicara maze kwicara ubwo bose barahagurutse ni rya jambo bahagurutse bigisha ubwo nibwo byageze aho baho no gusengera ibyifuzo bamaze kuba gusengera ibyifuzo baho gusengera gutandukana batararangiza gusengera gutandukana ubwo hari hari umumama uriya marinette yanjye nta nayo kureba ndi gusoma gusa uriya mumama ubwo ngiye kumva numva ijwi riramanutse ngo hari icyo ngiye gukora aha hantu sinumvaga ko hari ngewe hari icyo Imana ubwo n'uriya mumama wihanuye ni w'ubuhanuzi bwamanutse numva ijwi riramanutse mu buhanuzi ngo hari icyo ngiye gukora aha hantu ubwo sinari nzi ngo hari cyakorwa nagiye kumva numva bariya bose bagiye mu mwuka numva mbega nta muntu ukiri kuvuga ururimi rusanzwe numva bose bagiye mu mwuka nuko uko nari nicaye gutyo nagiye kubona mbona umuntu amanutse mu gisenge cy'urusengero yambaye ikanzu y'umweru amanuka gutya arambuye amaboko n'amaguru yarambuye gutya muno hari baba hano hari irindi baba nuko amabara ahagaze gutyo nanuka umuntu yamanutse amfata muno ashyira ashinga intuza ibikumwe muno numva arankomeje nako kanagiraga ko gusamira nako kaba karagize gute kaba kararangiye ubwo haza ibintu mbese numva ntashobora kuvuga nuko numva noneho navuye ku isi byarangiye ubwo babagabo barasenga ubwo wa muntu yagiye kundekura andekuye nanjye nashigutse ku ntebe mbona zamutse gutya nenshi ku ntebe nshaka kugira ngo fate munere kunsiga tujyane ubwo ntabwo nyine byari kwemera nagarutse ku ntebe nagarutse nsubiza ibirenge hasi ndi gutera ikorasi ivuga ngo ahantu hari Imana
ahantu hari Imana. Ubwo kuvuga kwanjye wabigenze bityo, ubwo mba mvuze gutyo, ibitangaza biba birakoretse aho hantu, baraserebura, aba bantu bose baraserebura, twari kumwe, umva nyine ibintu bibindi bindi. Ubwo amakuru yatangiye atangwa kuri telefone ngo Fabian ngo aravuze, abantu tereka reka ntabwo bishoboka. Fabian yavuga ati noneho bayobozi, niho Fabian yavuze mutwohereze tumurebe. Ubwo nuko namanutse. Waramaze igihe kingana gute utavuga? Nari maze imyaka itatu. Yesu Kristo. Ntashobora ntavuga ruko mbaye. Nuko ubwo nsanga abantu bagiye bahagara ku muhanda nyine, mvuga ngo Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro n'icy'Imana, icyubahiro n'icy'Imana. Kugeza ubwo nageze aho ikiniga kiraza biramfundikirana. Nuko ndamanuka ngeze aha ngaha mu isantere hano haruguru, abayisilamu rwose baha Imana icyubahiro, bakajya bajya hasi bakazamuka ngo warawa kibaru, warawa kibaru. Nanjye aho ndi nkavuga ngo Imana ishimwe, Imana ishimwe, warawa kibaru, warawa kibaru. Ndavuga ngo icyubahiro ni icy'Imana, ndavuga ngo icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'Imana. Ariko Imana igira neza, Imana igira neza. Ubwo biranezeza, ubwo ndamanuka nyine n'abari bangaragiye nsanga abantu bose ngo Fabien yashobora kuvuga, koko yashobora kuvuga. Ubwo nyine ndagenda mba ngeze muhira bantu b'Imana, umudamu yandamukije indamutso, ntayigeze ibaho no mu bukwe, ntiyigeze ayikuramutsa, nta nizigera ibaho yundamutse uyu munsi. Arandamutse arampobera rwose, biranezeza mu buryo bwose. Nuko ubwo buhamya bwanjye burakize, mbadakize, byananiye abaganga, Imana ibira ibigenje neza. Hano bakajya bavuga ngo mbese ngo hashobora kongera kuvuga, ariko ni isaha nta kibazo mfite rwose, Imana yabigenje neza, yashyizeho vi. None nashaka kukubaza ibibazo bigira nko muri bitatu kugira ngo dusoze. Uwo Morocco Defense abarasa yabarashe muri abantu banga, amasasu yafashe abantu banga? Amasasu yafashe abantu babiri. Ubwo babiri, uwo mukoro defense yarapfuye, n'undi twari turi kumwe nawe arapfa, ariwe wabicanye ku ntebe turebana. Ubwo njyewe Imana indokora gutyo. Morocco Defense se yarabarashe nawe arapfa? Ni nawe yahise yirasa. Yahise yirasa. Yaje kureba abona uwari mubyara warashe, naye ndi mubyara we arashe. Ubwo mbese uri kumva sinzi uko byamugendekeye, ava agenda nyine bite n'uko arababyara mwese. Twarababyara twese. Uwe yarashe ku ruhande we yahise apfa. Yahise apfa ako kanya. Hanyuma wowe umera gutyo nyine, bakurashe amasasu angahe? Ni isasu rimwe yandashe. Byagufashaga nahe? Reka mbereke aho ryamfashe. Reka mbereke rwose, nta soni mfite zo kwerekana iby'Imana yakoze, imirimo Imana yakoze rwose iratangaje. Mukuri iratangaje, ariko Imana ishimwe. Imana ishimwe yabazanye. Ubwo ndumva ibyanjye bigiye kujya ku murongo. Imana ishimwe, umva bivuga. Imana ishimwe. Ubwo noneho rero urabona hano mubireba inyuma ho gatoya gutyo rwose, urabona agakuvu kari aho ngaho uri kukawa. Yego, kumbona ari kurutirigwa ngo neza naho ngaho ryakubitira irinjira. Noneho rimaze kwinjira bitewe n'uko namwerekeje umugongo, yaraje ryinjiramo imbere. Urabona iyi nkovu niho ryahingutse, niho ya matiyo banyuzaga akajya kuvoma ibiri mu nda. Noneho hano rero naho ryaciriciye imitsi risohoka rigenda. Ni ukuvuga ngo ntabwo ryinjiye ngo ritobore gutya, ahubwo ryanyuze ku ruhande. Ryarinjiyemo imbere, ryarinjiyemo imbere, niyo mpamvu ryakoromekeje imbere, ariyo maraso yari yahezemo imbere, imashini yavomaga isohora ijyana hanze. Hanyuma iyi nkovu se yerika, iyi nkovu rero urabona ko, reba hano aha ni igipfumure ryazamutse, murabona ko akaboko kari kameze gutya, ryakubise mu yandi magambo ryinjire ahangaha risohokera aha. Muno hano ryasohotse hano, nyine bitewe n'uko akaboko kari kameze gutya ryasohotsemo nyine rica mu imitsi yose risohokora. Hanyuma mu mubiri ryangije iki? Sa nkwambara ishati noneho tubwire ikintu ryangije neza, usibye kuba waravanyemo umwe wo kutavuga, ubundi ni cyo kintu mu mubiri kindi byangije? Mbo mu mubiri nka buriya hari igihe kigera n'imvura iri gutumba, ndavuga icyo gihe ukimara gukora impanuka iki cyese cyangirika muri wowe, muri njyewe n'imbere bwambwa bahubira ko ni ibiki byangiritse. Mbo ikintu cyangiritse ni uko nta kantu na gatoya nashoboraga gukora. Noneho n'akaboko kwa muganga bari barakaziritse gutya, kase kamugara, ubwo nawe uganziritse gutya, Imana yakaramburiye mu rusengero. Tubwire urimo wambara nta kibazo. Icyo gihe rero akaboko ko birumvikana ko kamugaye, ariko mo imbere mu mubiri
hari ibindi bintu biri mu mubiri ni kiye kindi cyangiritse imbere aho isasu ryanyuze aho ryanyuze imbere mu mubiri nuko numvaga uburyane bunjya mu imbere wundi nkumva afite ubushyuhe bwinshi wundi nkumva mbese kenshi kenshi numva mu mubiri mbega ntashobora kuba nakwihuta nubwo imvura yagomba kunyagira mu icyo gihe ntabwo nashobora kwirukanka kuko narihutaga umutima ugatangira ugasabagiza vuba vuba asabagiza ubwo nkumva ubuhumekero buri kugenda hanyuma muri iyo myaka yose wamazemo ufite umaze kuraswa kugeza uyu munsi wa none wumva warakize neza nta kindi kibazo kigira oya rwose numva nta kibazo mfite numva meze neza niyo mpamvu numva rwose shimye imana nakaboko karakora neza akaboko karakora akaboko karakora rwose ntabwo ugira krize ngo wenda wongere ububabare oya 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 nubwo nababara nta kibazo nibisanzwe ntabwo hambuza ko rwose reka rero dushimire cyane uyu mukozi w'Imana washe guhamya imirimo y'Imana avuga iby'Imana yakoze ese ubuhamya bwakurikije iby'Imana yakoze ku buzima bwawe wumva ari iri somo wumva abantu bakwiriye gukuramo badukurikiye bo isomo nge mvuga ni uko ngomba guhumuriza abantu nk'abantu bafite ibibazo byabananiye bakwiye kwegera Imana bagasenga Imana bakumva ko Imana ishoboye byose Imana nta kinanira byose irabishoboye nta na kimwe kijya kinanira Imana nanjye numvaga ko bidashoboka ariko Imana yabigenje neza ufite ibintu byamunaniye yegera Imana Imana irashoboye Imana ishoboye byose Imana ifite imbaraga rwose nta kinanira amen nanjye nicyo numvishije numvise ko ibyo abahanga bo mu isi bananiwe by'abaganga amafaranga yananiwe gukora Imana ibasha kubikora kandi ikabikora ku buntu kubwo kwizera gusa hanyuma ibitangaza byayo bikagaragara niki wabwire rero umwana w'umukobwa umudamu umugabo cyangwa se umusore uyu munsi wa none ufite uburwayi wumve ko ategereje urupfu gusa nta kintu Imana yakora bo icyo nabwira abantu nuko abantu bakwiye kwihangana bakamenya ko Imana ari umuganga uruta abaganga bose bakamenya ko Imana ifite imbaraga zirenze iz'umwana w'umuntu aho abantu bananiwe Imana irashoboye iyo wizeye Imana nta kinanira ni ukuvuga ngo ntihagire uwiringira umwana w'umuntu ahubwo umuntu wese yumve ko akwiye kwiringira Imana ko Imana ishobora byose ko Imana nta kinanira abantu bose bagira ibyiringiro byo kwiringira ko Imana ishoboye byose ari abafite uburwayi bwananiranye bwananiye abantu ariko imbere y'Imana nta kinanira ari abafite ibibazo byananiranye bumve ko begeye Imana Imana ishoboye byose nta kinanira Imana ishobora byose nta kinanira reka dusoreze ahangaha dushimire cyane Imana yabanye natwe tugushimire cyane kuko utwemereye guhamya Imana no kuvuga imirimo Imana yakoze ku buzima bwawe kandi ibingibi ndabizi neza ko biribuze gusuzuma ibyiringiro abantu benshi cyane cyane abantu bafite uburwayi cyangwa se bagiye basengera ibintu ariko bakonona ntibishoboka ibingibi bibatere gukomera ndetse no kurushaho kwambara imbaraga turaza kuberekeresha isengesho uribuze gusenga kugira ngo Imana ibasubizemo ibyiringiro ariko mbere yuko dusenga ndabizi neza ko ubuhamya ari ubuhamya wavuga n'amasaha n'atanu kandi ibyo bintu bikaba byafasha abantu badukurikiye bikaba byabasubizamo ibyiringiro turaza gutanga nimero zawe abantu badukurikiye muraza kuzandika ni 079 30 11 64 079 30 11 64 ushobora kumuhamagara kuri ino nimero mu gihe wifuza ko yakuganiriza iby'imirimo y'Imana ndetse ashobora no kuba yanagusengera kuko kuri uno musozi rwose abantu binaha n'abanyamasengesho b'imbaraga hanyuma tukaba twafatanya muri uru rugendo tugiye gusoza rero n'isengesho ugiye gusengera abantu bari mu bigeragezo by'uburwayi batakaje kwiheba bumva nyine ubuzima bwabo bugeze ku iherezo hanyuma Imana isubizemo ibyiringiro kandi bongere bizere Imana yuko basha gukora imirimo n'ibitangaza reka rero nisengesho Mana turongeye turagushimiye kugira neza kwawe imbaraga zawe Mana ibitangaza byawe wakoze ni byinshi twibutse Mana muri aka kanya imirimo n'ibitangaza wadukoreye Mwami Imana nta kiguzi twaguhaye suko twari abakiranutsi suko twakoraga ibyo gukiranuka ahubwo ubuntu bwawe n'imbabazi nibyo byadukijije Mana nibutse na bene data hari benshi bafite ibibazo
hari benshi bafite uburwayi bwabananiye bwananiye abana b'abantu ariko Imana yacu irashoboye. Hari abafite ibibazo bitandukanye byananiranye ariko Imana yacu irashoboye. Sanga abasore bafite ibibazo byananiranye ubereke ko Mana ushoboye. Sanga ababyeyi bafite ibibazo byananiranye ubereke ko Mana ushoboye. Sanga abadamu bafite ibibazo byananiranye ubereke ko ushoboye. Sanga abakobwa bafite ibibazo ubereke ko Mana ushoboye. Urakoze n'ukuri hawe ibyo wakoze ni byinshi kandi nibyo witeguye kudukorera ni byinshi. Witeka we witeka urashoboye nta kikunanira. Niyo mpamvu usengeye bene data bafite mwami amaganya y'ibibazo bafite bamenye ko Imana ari karuhura bamenye ko Imana ishobora byose. Urakoze data turagushimye umugaragu wawe nanjye mwami nibutse imirimo n'ibitangaza wakoze biratangaje biratangaje. Witeka nyiringabo we uzandinde kwibagirwa kandi witeka mwami ume kuvuga imbaraga zawe n'ibitangaza byawe. Aho wanywe harakomeye Mana umwana w'umuntu ubwo yaramaze kunanirwa ariko waraserutse urabikora kandi ubikora neza. Nanjye ndi umugabo wo guhamya ibyo wakoze Mana. Urakoze kubikoze mu izina ryawe ryera Yesu. Amena. Amen. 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 Amen